nyuma y'intare enye zigize igihugu cy'u Rwanda, Miss Rwanda yakomereje mu mujyi wa Kigali, aho abakobwa bagera ku 191 bari biyandikishije hagombaga gutoranywamo abakobwa bahize abandi mu bwiza, ubumenyi cyangwa ubwenge ndetse n'umuco. Abo bakobwa mu 191 bari biyandikishije akaba ari agahigo, 117 nibo bageze ahirushanwa ryabereye, bakaba ari bo bahiganywe kugira ngo hagaragare abakobwa 29 batoranyijwe bazahagararira umujyi wa Kigali kugira ngo hahitwe mu 20 bazerekeza muri boot camp. Abo bakobwa buje ubwiza, ubwenge ndetse n'umuco akaba ari aba bakurikira. Hari uwitwa Ineza Keisa wari ufite nimero 24, ngira ngo muramubona mu ikazu nziza y'umukara, umukobwa mwiza cyane. Hari uwitwa Urusaro Kabagamba Riza wari wambaye nimero 23, wambaye ikanzu nziza y'umutuku rwose, ubona ko ari umukobwa mwiza aseka. Hari Karira Reyira Franka akaba yari yambaye nimero 32, hakaba uwitwa Munganyinga Jessica, ngira ngo muramubona uyu mukobwa nawe n'umukobwa mwiza, yari yambaye nimero 80. Hakaba Uwase Rugamba Gloria wari wambaye nimero 25, ngira ngo nawe muri kumubona. Umutesi Uwase Rauda umukobwa ari wambaye rwose yikwije Kiyisilamu, akaba yambaye nimero 21, nawe akaba yakomeje kugira ngo ahagararire umujyi wa Kigali. Havuga Imana Iradukunda Christian akaba ari umukobwa ari wambaye nimero 35, nawe akaba yahagarariye umujyi wa Kigali, ngira ngo muramubona nawe ni umukobwa mwiza. Wagaga Asia ka Isla nimero 73, akaba nawe rwose ari buhagararire umujyi wa Kigali. Hakaba Isaru Marie Nekeria wari wambaye nimero 19, nawe akaba ari umwe mu bakobwa barahagararira umujyi wa Kigali. Bahati Rusi nimero 78, uyu mukobwa mubona ngira ngo muramuzi mu muvugo witwa Ayabasore, yafatanyije n'umusore w'umuhanga mu kuvuga imivugo hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa ibisigo, bakaba barafatanyije mu muvugo witwa Ayabasore. Uwo musore akaba yitwa Rumaga. Rero Bahati Rusi nawe wari witabiriye irushanwa rya Miss Rwanda 2021, akaba yakomeje akabonye pasi. Ishimwe Tracy Agrey akaba yari yambaye nimero 9, nawe akaba yakomeje. Uwitwa Sandrine Byiringiro wari ufite nimero 72, nawe yakomeje. Go Dance Ngabire Pamela yakomeje mu bakobwa bahagarariye umujyi wa Kigali, yambaye nimero 8. Uwitwa Uwimanzi Vanessa wari wambaye nimero 81, ngira ngo muramubona nawe ni umukobwa mwiza, akaba yakomeje. Kayumba Darina nimero 36, nawe yakomeje, wari wambaye ikanzu nziza yirabura. Uwitwa Utuje Nice Carrier wari wambaye nimero 84, ngira ngo muramubona mu ikanzu nziza seka neza, nawe yakomeje mu bakobwa 29 bagomba guhagararira umujyi wa Kigali. Amanda Saro wari ufite nimero 38 yakomeje. Uwitwa Mutabazi Isingizwe Sabine wari ufite nimero 31 yakomeje. Umutoni Wase Freda nimero 47 nawe yakomeje, mu gihe Uwikuzo Mari Magnificati wari wambaye nimero 97 yakomeje. Mugira Neza Benita wari wambaye nimero 55 wari wambaye ikanzu nziza nk'uko mumubona irimo amabara, nawe yakomeje. Bahenda Umurerwa Arirete Amanda wari wambaye nimero 111 yakomeje. Gate Sirenita wari wambaye nimero 62, umukobwa mwiza wirabura rwose w'umunyarwanda kazi yakomeje, yari yambaye nimero 32. Mizero Parfine wari wambaye nimero 115 yakomeje, nawe akaba agomba guhagararira umujyi wa Kigali. Uwimana Marirene wari wambaye nimero 66 yakomeje. Kundwa Brandine Dusabe Mungu wari wambaye nimero 108, umukobwa mwiza w'inzobe, nawe nk'uko mumubona yakomeje. Dushime Tiera Ingreze Clara
wari wambaye nimero 68 yakomeje Isimbi Habiba wari wambaye nimero 10 nawe akaba agomba guhagararira intara y'umujyi wa Kigali Ruzindana Kerya nawe agomba guhagararira umujyi wa Kigali ngira ngo murabumva abo nabakobwa bagera kuri 29 bagomba guhagarara intara y'umujyi wa Kigali intara y'umujyi wa Kigali nkuko mwabyiyumvishije hajemo abakobwa bamwe na bamwe bazwi harimo nka Rusi rwose akaba ari umukobwa wamenyekanye cyane nkuko nawe babwiye mu muvugo witwa y'abasore yarafatanyije n'umusizi uzwi cyane mu gihugu cy'u Rwanda Rumaga Junior ndetse hakaba hagaragayemo undi mukobwa witwa Nowera akaba nawe ari umukobwa uzwi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ariko usanzwe akaba azwi nka Fofo muri filime ya Papa Sava ndetse akaba akina mu mafilime atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda nawe yari yabashije kwitabira irushanwa rya Miss Rwanda 2021 ariko byarangiye atagize amahirwe yo gukomeza muri uyu mujyi wa Kigali nyine bakobwa bagombaga guhagararira umujyi wa Kigali ngira ngo ni ibintu rwose byaje gutungurana aho yari yabonye no 3 ariko bikaza kurangira nanone yari yabonye no 2 ndetse na yesi imwe Mutesi Jolly yari yamuhaye no kuko atanyuzwe n'uburyo yasobanuye umushinga we ngira ngo murumva ko bitaje kumugendekera neza ubwo yashakaga kuba Miss Rwanda ariko bikarangira atarenze ijonjora ry'ibanze nyine ryo guhitamo abakobwa bagomba guhagararira intara y'umujyi wa Kigali abakobwa 70 bose bamaze gutoranywa abo bakobwa nibo bazavamo uzegukana ikamba rya Miss Rwanda tukaba tuzamumenya ndetse muri abo bakobwa 70 hagomba kubanza kuvamo 20 bagomba kuzajya muri bootcamp no kuvuga ko 50 bazere ku muryango ubwo bose bazaba bari guhura bahura nyine kugira ngo batorwemo abazakomeza muri bootcamp iyi Miss Rwanda rero ikomeje kuzana udushya twinshi dutandukanye cyane cyane iyi Miss Rwanda 2022 aho abakobwa batandukanye bakomeje kugenda bitabira cyane cyane n'abafite ubumuga kuko hamaze kugaragaramo abakobwa 3 bafite ubumuga rwose bikaba ari ibintu byo kwishimira ndetse iyi Miss Rwanda hakaba hari impamvu zitandukanye nyinshi zari zaragiye zibuza abakobwa hamwe n'abamwe kuba bakwitabira irushanwa rya Miss Rwanda akaba ari ibintu byo kwishimira ko buri mukobwa wese w'umunyarwanda wiyumvamo kafite ubwiza ubumenyi ndetse n'umwe cyo no kuvuga ngo urushije abandi byo byose niwe ukana ikamba rya Miss Rwanda nubwo hajya havugwamo katangira ngo murabyiyumvira neza rero ko ari ibintu byiza ari ibintu byinshi ndetse umukobwa witwa Umutoni wa Senadia we akaba afite ikamba rya Miss Globe nawe akaba yari yamaje kugira ngo azabe yamaje kugira ngo azatorwemo Miss Rwanda 2022 nibyo kwishimira rero ibiro nibikigenderwaho uburebure ahubwo bareba body mass index cyangwa BMI nyine kugira ngo barebe niba ubuzima bwawe bumeze neza ni pilot Rwanda ndabakunda cyane brace up.